ntabwo nacitse intege. Iyo umuntu adacitse intege rero nuko haba ari agiye gukosora. Iyo mba naracitse intege nari kuba narasezeye kuko no gusezera byarashobokaga. Ntabwo rero ndabona ibyo nari niyemeje intego zari zanzanye ibyo narwaniraga ndabona bidashoboka ndabona ntazanabishobora njyewe mvanyemo akanjye karenge ibyo byaranashobokaga ariko kuba ntaracitse intege nuko mbona ko bigishoboka kuba bigishoboka rero nuko nkuko wabivuze hari abakinnyi twatakaje Ngendahimana Eric yarashoje amasezerano yiwe Okwi yarashoje nawe amasezerano yiwe ni abakinnyi babiri nkeka bagaragaraga mu kibuga inshuro nyinshi n'umwe babanzagamo bari bashoje amasezerano yabo utakomezanyije urumva mu bakinnyi babiri nabona abaha porusantaje nk'iya gatanu ku ijana ni ukuvuga ngo 95% turayifite niba rero ufite 95% y'abakinnyi wari ufite umwaka ushize yagerageje kugira icyo ikora ku buryo bugaragara ibyo biguha imbaraga zo kuvuga uti niba 95% nyifite gatanu ku ijana kabuze kagiye nkaba ngiye kuzana 20% y'akagiye nkagera no gukosora mu bibazo twagize wenda byatumye rimwe na rimwe tuhagira intege nkeya ibyo rero ntabwo ibyo byaguha icyizere cy'uko ushobora kugira icyo ugeraho muri disikuru rero dushobora kuba twaravuganye ngira ngo nagiye mvugana na staff na disikuru nahaye staff tekinike iyobowe n'umutoza Arera Andre ahubwo sinzi niba nari mugiye kuri telefone gatoya mwavuze ko hatagiye abakinnyi babiri mwavuze ko na staff yose yagiye staff yose yaragiye uretse staff se nari nayibutse ubwo reka tubivuge ko na staff yose ngira ngo si na ngombwa kuyivuga abenshi barabizi ko yagiye yaya barabizi ubu hari staff nshyashya iyobowe n'umutoza Arera Andre ngira ngo hari disikuru hari ibiganiro bihambaye twagiranye n'intego twiyemeje z'uyu mwaka w'amarushanwa tugiye gutangira muri izo zose rero tuganira na staff twababwiye twaberetse akazi kakozwe umwaka w'amarushanwa urangiye ako kazi kakozwe rero turavuga ati gakosoweho mu buryo mubishaka ibyo twifuza nka Kiyovu twabigeraho cyane cyane ko Kiyovu niyo kipe y'ubukombe inyotewe gutwara igikombe niyo kipe inyotewe yabitwaye inshuro nyinshi ifite ibikombe 8 bya shampiyona ifite ibikombe bingahe niyo kipe inyotewe gutwara igikombe gikombe nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi ibyo rero muri disikuru yose wakora wagira na staff tekinike wagira n'umutoza iyo disikuru itajemo ngira ngo waba uri kure ya reyalite y'umupira w'amaguru mu rwanda cyane cyane nk'ikipe ifite abakunzi benshi ibyo byose rero umutoza arabizi azi icyamuzanye azi icyo agomba gukora azi icyo agomba gukosora nk'uko byose yabihawe niyo mpamvu ati rero biragoye gusimbura izina rya Emmanuel Okwi nk'umuntu wigaruye imitima y'abayovu ariko namubwiraga iteka ko Emmanuel Okwi tukimufite kubera ko merikato yari inzira irangira tukiri kumwe akiri icyizere ko ashobora kongera akiri icyizere y'uko ashobora kugaruka yego ategereje yuko
izindi diru yari arimo hanze bisobanuka bisobanuka buri amahirwe make twagize nuko isoko ryacu ryafunze hanze rigifunguye kandi hanze ariho yatagetingaga byinshi kurusha ibyo bimujyana muri ambarado showa ese nze hano kandi hari hanze nshobora kubibona byinshi nuko ngo rero byageze ku munsi w'imenyo ku isegonda rya nyuma tugitegereje Emmanuel Okwi cyane cyane ko ugerageje ukareba ibiganiro twagiranye mbere y'uko bajya mu kiruhuko ndetse nibyo yasabaga ko byibuze kugira ngo azagaruke ibiza bibi byakozwe ibyo byinshi byose mirongo ibyasa byose byari byarakozwe ariko bigera ku munsi wa nyuma nawe agitegereje nyine abakinnyi bageze muri kera kigero babifuza byinshi birenzeho kandi hari abashobora kubitanga birusi bidutanga hano mu gusa nabonye yari akiri interese kuri Kiyovu kuri Twitter yandika yifuriza gutangira sezon neza no muri groupe y'abakinnyi banza ngo kiri kumwe nabo rwose ngira ngo nta nubwo azavamo ahubwo aracyarimo aracyarimo mu muryango azaba n'umunyamuryango kubera ko ni umuntu wabaye inshuti y'abafana inshuti ya komite inshuti y'abakinnyi nta n'ubu ngubu baracyari muri groupe ntabwo aravamo cyane cyane ko abaha morali abagira inama bityo n'abakinnyi ntabwo nabo bari bakimubaza bigeze hehe ibya Emmanuel Okwi muri make ngira ngo naho ngaho bibiri ariko umutoza icyo nari ngiye gusorezaho nuko umutoza nubwo twese twakimutegereje ngira ngo nawe akiza yaramwandikiye umukinnyi wakoze ibintu bikomeye byaba byiza ugarutse muri groupe tukafatira ku musingi mwari mugezeho tukagira icyo tugeraho ariko ifaranga ni musema kweri yagiye hari ifaranga riruta kandi ukora wese ukorera inyungu rega of course ni ibintu byumvikana abamurenganya ni ibintu byumvikana njyewe ntabwo muveba ariko iyo yari kuza ngira ngo twumvikane nongere we na mbibatangarize ntabwo yari kuza muri iyo ndege ntabwo byari gushoboka aho twabashije kuvugana ntabwo bitari bukunde iyo aza ntiyari kuza mu ndege ntabwo byari gukunda ibyo bamuhaga byari nka kimwe cya gatatu ibyo twamuhaga ntabwo byari gukunda ngira ngo ababizi baba barabashe noneho kuvuga ko bitashobotse yagiye hanze byaba ari ni byashobotse ko aza muri Kiyovu nta yindi kipe ari kujyamo ntabwo byari gukunda iyo agaruka mu Rwanda ni Kiyovu ari gukina mu rucaca ari gukina kumanuka mu ndege rekareka muri ya ntibyari gushoboka Rayon Sport ntibyari gushoboka ntabwo byari no kubaho ngo rano ngo niyo aza ntabwo ari kuza mu ndege niyo yaza ntabwo ari kuza mu ndege wanyereka wa munsi ahantu bayovu bari oya indege izamuka indege iri hejuru Kiyovu imitima yari imeze ariko ubwo bayovu babyumve gahunda yahindutse ya yindi ni igikombe ari